igiciro cya makeup ngiye gukorera Melissa ubundi ni 45,000. ubwo si nk'umukobwa utabigira weho ngo umufata ute ntabwo azi kwiyitaho ku bwawe hari ikintu ababura hari ikintu ababura ntabwo yaba yuzuye. nta bakobwa se b'ibyamamare tuzi hano mu Rwanda wagiye gukorera makeup kenshi ni benshi cyane. harimo nk'abandi harimo abanyamakuru bagenzi banyu presque bose narafashe mama yaje yabo. abazi abo wibuka amazina ahitaza cyane ni nk'abandi hari Antoinette, hari Knowless, hari umugore wa Riderman, hari Kate, hari Sandrine. nizere ko umeze neza nkwifurije kugira ibihe byiza cyane umunsi mwiza hanyuma iteka tugusangiza ibiganiro bitandukanye twizere ko witeguye kuza kubana natwe mu cyo twateguye uyu munsi ngira ngo murabizi tuyibanda cyane ku myidagaduro ariko imyidagaduro ni ikintu cyagutse kirimo ibintu byinshi kirimo ibijyanye na fashion kirimo ibijyanye na makeup uko umuntu agaragara inyuma kirimo ibijyanye n'umuziki n'ibindi bigiye bitandukanye uyu munsi rero twifuje kugaruka ku bijyanye n'ibirungo by'ubwiza ngira ngo benshi cyangwa se abasirimu babyita makeup. Niba rero umukobwa udukurikiye muri kano kanya uri i Kigali ukaba utazi ibi birungo ukaba utazi uko bikoreshwa ntabwo ubwo byanga bikunda rumwe mu basirimu. Uyu munsi rero turaza kwifashisha umumama yitwa Asma n'umwe mu bantu bakora ibijyanye na makeup abimazemo igihe ngira ngo Miss Rwanda 2020 niwe wagize uruhare kugira ngo aba bakobwa tubone ko babasaba bagaragara kuriya. Reka rero tubaha akanya tuganire nabo byanga bikunda ubwo kugira ngo tuze kubiganira turaza no kugira udufasha ubaza kubisiga kugira ngo nyine tubashe kumenya se byo bisigwa gute bikorwa gute hari ibyitwa gute byose babikore banabitwereka. Nje nitwa Neza Valence Vava mbaye ikaze. Twababwiye ko rero tuza kuba tuganira na Mama Asma afite niba ari company niba ari icyugaraza kubitubwira ariko icyakora nuko yibanda ku bijyanye n'ibirungo by'ubwiza. Nakoze cyane kutwakira. Murakoze kuzura. Mumeze neza? Ndakomeye. Twishimiye kuganira namwe nkuko nahoze mbivuga mbere yuko ntangira ikiganiro cyo twifuza no kugaragaza cyane cyane uruhare rw'ibirungo by'ubwiza mu gutuma umuntu agaragara neza asa neza ese byo ubundi umuntu bikora bishobora kumutunga bishobora kuba ikintu cyamutunga ese bihagaze gute mu Rwanda n'utuntu utwo ndicyo turaza kugenda dukomozaho hanyuma muze no kudufasha kutwereka ese nibihe bigezweho byo bisigwa gute ngira ngo nicyo turi buze kwibandaho kugira ngo dutangire neza ikiganiro. Reka tubasabe mu natangire mwibwira neza abadukurikiye kubera ko kubona navuze ko mwitwa Asma ntago bihagije aho mukorera naha n'ikigo gikora gutya n'ibindi nk'ibyo. Murakoze cyane ndabashimiye ko mwansuye ngewe abantu banzi ku izina rya Asma uko bivuze ni Asma nyine abantu banziho. Yego. Aka kazi ni akazi mazemo igihe kinini ndetse ku buryo benshi basigaye banyitana nyogokuru w'abankurikiye ubwo mvuga abankurikiye ko nibyo bitangiye bwa mbere akurumva bagenda baza banzi ko bitangiye mu Rwanda bwa mbere cyangwa bwa mbere ni njye bitangiye mu Rwanda kubitangira mvuga ni kubikorera abantu kuko mbitangira nta nubwo imyaka ishize icyo gihe nawe nikubwiye nta muntu wabikoraga hashize ingahe uburyo mbikoramo irakabakaba 20 imyaka 20 ariko 17 gutyo bikora nk'umwuga. Okay, waje se wabitangiye ute noneho kugira ngo bizabe n'umwuga byaje gute? Kubitangira nk'umwuga ni ibintu nakundaga kuko nk'ubu wenda kugira ngo byose tubyinjiremo icyarimwe ubundi sibyo nahereyeho. Urabona ibintu bya bote bijyanye n'ibintu byinshi. Iyo mvuga bote ngewe ikintu nkora cyane navuga umutwe kuko ntabwo ndi umustiliste ntabwo nandika abantu. Okay. Iyo mvuga ibijyanye n'umutwe harimo coiffure wenda na makeup. Buriya ntangira nuko kubera ko ibi nabyo byaje kugira izina cyane natere muri coiffure buryo ubu none umuntu wabaze ati Asma ukora makeup avuga ati oya wonzi ntabwo wowe uri kubyitiranya wonzi no gukora imisatsi ubwo no wundi unzi ibyo nahereyeho byo coiffure. Ariko
nkora coiffure ni ibintu urebye bijyana. Namara gukora coiffure noneho njyewe koko nabaga nabyikoze, abantu bakambwira ati usa neza, ese ko wenda ingoyi zawe zikoze neza ubigenza utase, bagera naho murakaza agakoraho akambwira ati ntabwo byumvikana, ese ufatara tugashyiraho bigenda gute. Muri ibyo byose nkishima kuba mbikoze umuntu akabikunda. Noneho ya coiffure namara gukorera umuntu nkabona ari ikintu kibura, ukabona ku mutwe asa neza ariko mu maso ukabona ntabwo ya coiffure mukoreye igaragara neza. Ntangira mbwira abantu nk'ubwo wambwira ukunze ibyo umbonyeho akubwira mbabarira ndagukorera nta kibazo. Urumva nanabitangiye gukora abantu gusa, ngatanga iyo serivisi ya coiffure ariko habaho ko mutunganyiriza akantu ku maso nkamwinginga ngo nkamukorere ku busa. Nagakora rero yashima, nicyo cyagiye kintera imbaraga. Ni hehe wenda umaze gukora cyane ko hari uburyo butandukanye ushobora gukorera abantu, ni hehe nka hakomeye wagiye ukora ukahatanga umusanzu mu gutuma abantu bagaragara neza? Ahantu hagaragara nagiye nkorana nabo hananteje imbere mu navuga ngo nakoze aha niyo mafaranga mbere nakoreye wenda agaragara menshi. Nakoranye n'amasosiyete atandukanye harimo MTN, nkorana na ba Miss batandukanye, kuko Miss urabona ko buri mwaka nagiye nkoramo bitandukanye. Ubwo wakoze umwaka runaka mu myaka runaka, ubwo wakozemo kangahe? Muri Miss imyaka imazemo cyakoze ntabwo nkozemo cyane ko ni ibintu bivunanye bigoranye. Ariko Miss 10 wa mbere mu Rwanda Grace yari 2009 twarakoranye. Mugiye muri archive ngaho twaranatindanye ko twamara ari amezi 2 bamara babatoza twari kumwe. Twaratangiranye 2015 turakorana, 2015 n'uyu mwaka 2020 turakorana. Gatatu dukoranye. Ubundi rero ikibazo nkunda kugirana nabo barantungura, nicyo kintu gituma ufata tudakorana iteka. Kuko nshaka igihe bambwira ntari disponible, kandi bashaka ngiye mpabe 100% kuko ninjye wifuza ko ibintu bigenda bigaragara neza. Ngira ngo rero ibindi twaza no kugenda tubiganiraho mu gihe uraza kubudufasha utwereka bya birungo bigezweho uri no kubisiga umuntu kugira ngo nyine tubashe kubibona, n'abadukurikiye by'umwihariko abatazi bijyanye n'ibirungo bagira icyo basigarana. Nahoze mbibwira uyu musore wanjye ahangaha ko turi buze kwakira undi muntu, n'abadukurikiye ngira ngo twabigarutseho ko turi buze kwakira undi muntu ugiye kudufasha mu buryo bwo gusiga tunabibona. Ni umukobwa mwiza wari wabitubwiye ko hari abakobwa beza, none turamuhasanze. Amakuru? Witwa nde? Melissa, ukunda makeup? Ngira ngo rero bagiye kudufasha bagusige bagutegure tuze kureba ko biza kugenda. Ubu tugiye kureba ibyajyana na Melissa, uragenda nabitwereka hanyuma unamusiga kugira ngo tuzi no kubyereka abantu. Ni byinshi ariko ndateganya kuzagera n'utuganiro two kuzanereka abantu amasitisi y'utuntu kamwe kuko ushaka gukora ijisho rigatwara 30 urumva umuntu ushaka kugira ikintu afatamo ufata wa mwanya w'ijisho gusa, kwiyongeraho ibindi ukongeraho ibindi, bya bindi yahereyeho arabyibagirwa. Gusa tujye mu ncamake dukore byose, ariko umuntu byibuze ahita agatse se bya bintu umuntu aba yaturutse aha, biba byaturutse aha, bigenda gutya. Nshaka gutangira umuntu y'ubundi ugiye kumukora nyine ibikoresho babiteguye bigomba kuba bifite isuku, noneho n'ibihe birimo bigomba kuba biri desinfecté. Hariho nuko wenda bimenyesha n'abantu muri iyi minsi hari amaproduit tutabasha kudesinfecta, icyo gihe mbwira umuntu akizanira iyo produit. Biba byiza kuyitwaza kugira ngo ufate risk, nanjye mfate risk. Ubwo rero ikintu cya mbere duheraho, nubwo Melissa yafashe gahunda akavuga ngo aje muri salon, akavuga ati nta kintu kiraho ndagenderaho, yaciye mu nzira, hari bushyuhe, yabizemo gake, yahuye n'ivumbi, ugomba iteka gusukura umubiri kuko urumva izi produit dukoresha zifunga imyenge y'umubiri.
urumva umubiri ntabwo uhumeka kubera kushe tugiye gushyiraho. Icyo gihe uramuhanagura ku buryo nushyira hejuru rwa ruhu rusukuye ko rugiye kumara umwanya rudahumeka nyuma atari bugira ikibazo. So gusukura nabwo hari ibintu byinshi byabigenewe, ariko iyo ugiye gusukura umubiri ureba produit ijya ku mibiri yose ziratandukanye. Icyo gihe urumva iyo ubikora cyangwa ugiye kubikoresha, wenda kubikoresha ugiye gufasha ababizi, ugomba kugira connaissance n'amaproduit, ukamenya ati ni iki ndakoresha mu byo ngiye gukoresha byose kitari butere umuntu ikibazo. So bwa mbere ndahera kuri aya mazi. Aya ni amazi asukura. Uburyo akoramo ni nk'uko wajya muri douche ukavamo, nta sabune ndi bukenere, ni aya mazi yonyine, kandi ukoze ku mubiri uhita wumva nk'aho wakarabye. Ntabwo bigoye, urayacu gusa. Urangije gusukura umubiri, ugomba kureba ikintu cya mbere ko amaso ye akeye, kuko makiyaje iyo ijisho ritukura ntabwo igaragara neza. Icyo gihe ushobora kuba kenshi si ngombwa ko umuti, ko ntabwo ari umuti mbabwiye ngo muzagure muri farumasi buri gitondo ujye ushyiramo, oya, wowe urareba ko umuntu, kuko hari igihe umuntu aba ataryamye neza, ariko biba byiza kuryama ukaruhuka bihagije kugira ngo amaso ake. Ariko noneho kenshi wenda mu ncamake impamvu mugira, urabona abageni turakorana cyane, niba abantu baba bafite stress rero yandi ituma bataryama ku buryo byanga bikunze amaso batukuye. Icyo gihe wifashisha ku gati, ariko aka biranditseho, biragaragara ko gakoresha amaso. Ariko mbere ko ugashyiramo umuntu ugomba kumenya ko adafite eye contact cyangwa se atarwara amaso, kuko umuntu urwara amaso ntabwo ushyira mu maso ibintu byose ubona. Icyo gihe hashira igihe gitoya ku buryo ahita ahinduka umweru. Urabibona nona, mwitegereze nona ahantu haragashyiramo, none uze no kureba inyuma. Shyiramo akabuti kamwe. Dutunganyije amaso. Ikindi ukurikizaho hari masike y'umunwa. Kenshi umunwa wabonye ko nsukura umunwa ntabwo nawukozeho, kandi nari amazi ntacyo yawumfashaho, kuko umunwa nawe iyo wiga makiyaje en general ufite ubuhanga bwayo, ntabwo murapfa kuwukora gutya gusa, kandi iyo utunganya ugomba kubusa neza, kuko bya produits ushyiraho iyo udatunganije neza zigaragara nabi. Ushyiraho kenshi ukarekerewe, ariko ntabwo turawukora, ubu turi kuwusukura. Ubwo turangije wa mubiri wasize, hari amavuta aproteja umubiri, anafikisa bya bindi turi busige. Iyo mvuze gufikisa, amazi ashobora kugwaho utabizi, ushobora kurira. Ibyo bintu rero ugomba gushyiraho ibintu bituma ya makiyaje niburize idashonga ngo iveho. Icyo gihe twifashisha iyi produit ariyo primer. Primer ubwo ni base. Banje gutunganya umubiri, ikintu cya mbere uri nkaho makiyaje itangiye. Makiyaje itangiye uhera ku jisho. Hari abahera ku mubiri, ariko njye prefera guhera ku jisho. Impamvu nta yindi, burasinya numva n'ukuntu umuntu ahita akora skin. Skin turaza kuyigeraho, murabibona wenda nawe. Mara kuzisokoza urareba ko biri ngombwa ko uzikata, uzepiya, ukora epilation. Ahangaha rero ndabona Melissa adakeneye epilation, ushobora kuba nk'ejo yaracishije yakoze aka epilation. So iyo etape turayisimbuka, noneho dutangire tuzitunganye.
kuzitunganya bisaba amakereyo abiri afite amabara atandukanye, umukara n'indi iri brown. Ubwo zombi niko zifashisha. Bya bindi rero navuze, iyo ukora ijisho, iyo ukora ingohe buriya kenshi zijyana n'ijisho ry'umuntu. Nibyo bya bindi njya gusubira inyuma mbwira abantu ukuntu umuntu ashobora kuzana ngo nkorera kereyo ya runaka, kereka mufite ijisho rimeze kimwe. Ngira ngo n'impanga, abantu bavutse ari impanga, sinibaza ko ijisho ryabo riba rimeze kimwe, bashyizeho rate bagapima ziba ringana neza na neza. So ingohe rero zijyana na fomu y'ijisho y'umuntu. Icyo gihe wenda kubera ko tutari muri tutorial byo turabisimbukaho, ariko mwagugwa mwabibona, cyangwa se nzagira igihe ntanga amasomo nk'ayo ngayo. Ubwo ngubwo turatangira kereyo. Iyo ukora kereyo ukoresha amakereyo, hari na borose kubera ko mu ngohe habamo nk'udusatsi, uba ugomba kuzitunganya unadusokoza tukaringaniramo. Buriya se iyo makiyaje utangiyeyo ibihagaze gute? Wenda ko ntabwo ari igoye, niyoroheje, umuntu muyimukorera ku kihe giciro? Iyo twavuze tugiye gukora ngiyo turimo dukora, oya buriya ntabwo ihendutse kurusha, buriya ihendutse muri zose ni ya yindi ya buri munsi. Ariko iyi ngiye gukora ni ya yindi nyine ashobora gusohokana, bashyiraho umwenda mwiza akajya nk'ahantu gasohoka. Ubwo iyo ihagaze nk'igiciro kingana gute? Igiciro cya makeup ngiye gukorera Melissa ubundi ni 45,000. Ngiye gukorera Melissa. Nta bakobwa se b'ibyamamare tuzi hano mu Rwanda wagiye ukorera makeup kenshi? Ni benshi cyane. Harimo nk'abandi? Harimo abanyamakuru bagenzi banyu presque bose narabafashe mu mariage yabo. Abo wibuka amazina yitaza cyane ni nk'abandi? Hari Antoinette, hari Knowless, hari umugore wa Riderman, hari Kate, hari Sandrine, hari benshi. Ni benshi. Ariko abo ibyo byose murabazi, nubona mbwe wese hari n'abandi tuzi ku mbuga nkoranyambaga ibyamamare. Hari n'abandi itari ngombwa ko mvuga amazina n'ubu dukorana. Yabukomeye. Bashatse ko nabo bakunda ibirungo nta buryo basiga. Ntabwo Shadibo ndamusiga, wenda n'abandi nkawe. Ubu rero masize kuko ariho ngiye gutunganya. Etape ya kabiri, kereyo ni nkaho tukiyiriho ariko sinongera kuyikoramo. Icyo ngiye gukora ni ukuyinoza. Foundation ni ugukesha umubiri urebye, gukesha umubiri. Ubwo icyo gihe ugiye gukora ahagana ku jisho ukoresha amabara atatu atandukanye. Amabara atatu atandukanye mvuga, reka mbikore mbivuge tunabikora. Iri ni rimwe, ariko ukareba aya mabara asaba yitwa ngo iki? tugiye mu mazina birebire. Iyi ni marque Amerike, igira amabara 8. Bivuga ngo turirabura ariko turimo amabara 8. Ubwo buri muntu musinga bitewe n'uruhu na skin afite. Ni amabara atatu nuko atandukanye. Ndacyasigaza amabara atatu, uruhande amabara atatu ararangiye. Ushaka kumenya ayo mabara atatu ibiswe kuki ntabanza iryo nabanje hejuru ngo nshyire hasi, iryo hasi nshyire hejuru. Iteka iyo usiga ku jisho, buriya ijisho rifite
parti eshatu. Uciyemo harimo imyanya itatu. Iyo myanya itatu rero niyo y'amabara atatu nafashe. Ubwo iyo uvuze ngo wabanje iry'umukara cyane kurikizaho irigiye kuba buriya kenshi ni uhera ku ryera umanuka kuri ryijimye ni declare offense. Ubwo iri light iri kucanye rijya hejuru ugakurikizaho medium ugakurikizaho iryijimye. Ariko byajya kugera hasi hari kurusha gukora light ahagana hasi. Nabwiye ko tugiye gukoresha amafonta ariyo ama foundation. Etape igiye gukurikiraho tugiye gukoresha icyo bita n'udupudre, n'utuntu tw'udupudre ariko tujya ku maso arizo eyeshadow, aho mvuga igifaransa ni fard à paupières. Nazo usiga kuriyo amabara uyajyanisha kuriyo iri light kenshi irya hejuru no hasi ho wenda nta na formule nabwo bikurikije uko ushaka ko maquillage isohoka. Amashopu acuruza makeup abantu babicuruza barabigufasha. Teka ushobora kugenda ukanicara bakakora n'ibindi kugukorera. Icyo ukora ushobora kubabwira uti ibintu byose mwansize ko mbikunze bijyanye n'umubiri wawe, icyo bakora bagukorera trousse yawe irimo utu tuntu twose ndimo nkoresha. So ntugire ubwoba ati nari ibintu byinshi nzahera he nzavuga ngo iki, barabigufasha. Wowe icyo ukora ni ugufata umwanya wo kumva ukamenya kuko nyine ari twinshi ukamenya uti akanzagakoresha gute nzagakoresha hehe. Ariko nta kigoye kirimo ntibizagukange ngo sinabyiga ngo mbyivire. Ni byiza no kubimenya utanganye. Ushaka ugize urgence asima ntumubone n'undi ugufasha nka asima ntumubone, ugomba kuba ufite notion. Ni byiza rero njye ndikangurira n'abadamu cyane, ni ikintu ugomba kumenya nk'umudamu. Mu maswe umudamu akenera harimo kwambara neza umubiri wose, kwisukura. Ibyo mbibara mu kwisukura kuko umudamu mwiza umuntu wese turabizi kubyuka ugakaraba muri douche ngombwa urabrosa, nabyo mbibara nka gutyo. Nuko mbibara biri mu isuku. Ni ibintu rero ugomba kumenya, ni ibintu ugomba no gutunga mu rugo. Uzi nk'umukobwa utabigira wewe ubwo umufata ute? Ntabwo azi kwiyitaho ku bwawe. Hari ikintu ababura. Hari ikintu ababura. Ntabwo yaba yuzuye. Kuko ntabwo wanambwira ati njye simbitunga kuko simbikunda. Kutabikunda nuko bitinyuke ubikore. Numara kubikora ukajya mu muhanda bwahiwe usa neza. Nta muntu udakunda kwambwira ko asa neza, nta muntu wanga gusa neza. Bitinyuke ujye ku muntu bishoboye kuko hari n'ababitinya barabikoze. Kubera iki yahuye na souvenir mbi babikoreye nabi aba mubi. Abo wenda ndabumva ariko bigira ubwoba, uzahura n'ubizi kandi ubishime ubishimishe. Hako sinshaka kumva ukuntu none se kuki uba wambaye umwenda mwiza, kuki utambara jeans ujye mu bukwe ukavuga uti ndambara kakanzu kanye keza cyangwa umushanana wanjye mwiza. Nuguha agaciro rero, kagaciro ubuha nuko umutwe ugomba gusa neza. Kandi urambere ukureba wamushanana umuntu ukureba arabanza akareba umutwe wawe. Yema numva ahubwo umutwe wawe agaciro cyane kurusha wa mwenda. Ko umutwe usa neza buriya umwenda nta bintu bihambaye ukeneye. Mukanya rero twari hagana hejuru ku bitsike, ariko ubu tugeze ku ngohe. Ndabona uzanye noneho umusatsi. Ni ingohe mugiye gutera ni iki? Bon, maquillage nagiye gukora twavuze ko dukora maquillage nziza igaragara buriya igaragara. Nkunze no kuzikora abantu basohoka mu ijoro kuko urabona nijoro urumuri ruba rumeze ku buryo kugira ngo maquillage igaragara ushyiraho ibintu bigaragara bitandukanye nyine n'ibyo ku manywa. Uvuga ngo ku manywa kuko haba hari urumuri deja ugomba gusiga ibintu bitakabije kuko n'undi umuntu arakubona hano. Ubwo twavuze ko dukora ikintu umuntu ashobora gusohokana nko mu ijoro. Njyewe mfite ikirori wenda sindanabikesha muri maquillage yindi. Mbese ubu umuntu waguciyeho afite gahunda yo guparinga ijoro ryose riracyasa neza cyane. Se tunamakodero nakoresheje ntabwo akenera retouch. Niyo yabyina, niyo bamusukaho amazi, niyo yaplonge muri piscine ntacyo biri. Ibyo mvuga ndi seoye akajya muri piscine akavamo utikora ntacyo.
so etape tugiye kugeraho ari nayo etape kuko umunyamakuru turi kumwe yambajije ku bijyanye n'ibiciro. Buri igiciro nababwiye nanone gitandukanira cyane kuri etape ngezeho ariyo ya eyelashes ni udutsike ya utu tuntu. Hari igihe ushaka kudusokoza habaho amamascara atandukanye ukoresha ukabona kamera turagaragara. Nanjye nashyizeho aka make-up nagakoresheje ariko sinateyeho nasokoje. Ariko kuri Melissa ikintu ngiye gukora ngiye guteraho kugira ya makiyaje yacu igaragara zikuba yajyanye n'aya masaha. Noneho bya biciro aho bitandukanyira eyelashes. Hari umuntu ushaka kubaza ati Asma nza kuba makiyaje ifite eyelashes ama ibiciro baravuze ati eyelashes kuzihenda nzahano bazikorera 5. Okay, ngeyo mbwiye umuntu mubwira ikintu cyiza, ikintu mbwiye ngo nanjye nshyireho nashyiraho kandi ikintu kizagufasha. Ntabwo nshaka kuvuga ngo ikintu urataha mu rugo itukuraho surtout nk'umugeni ya minsi bamusura bakeneye gusa neza umva ndanga ikintu cya karite kandi azamarana iminsi. Bivuga ngo izi eyelashes zifite ibiciro bitandukanye. So yenge gushyiraho Melissa irasanzwe ntinahenze niyo ihura na cya giciro naguhaye. Ariko bivuga ngo hari eyelashes ushobora gushyiraho ukazimarana amezi 6 bivuga ngo umuntu akajya kubona akavuga ati silza wazisokoshejwe wabyutse kandi nta muntu udakunda byinshi. Ni kimwe n'ibi bigoyi nta muntu udakunda nyinshi. Icyo gihe urumva ni nkaho ukoze maquillage permanent indiguma ivaho kuko buriya ingoyi zikoze ku mwana washyiraho tatuwaje ko tatuwaje sinyikunda muzige gusigatiro. Hari abantu bavuga ati reka tworoshye ubuzima ngiye muri maquillage permanent agakora tatuwaje y'ingoyi kuko buri ingoyi zikoze agashyiraho izo eyelashes umubonye rwose mu gitondo ugira ngo aramakiye. Surtout nk'iyo afite umubiri mwiza udasaba foundation icyo gihe ugira ngo arasize. So iroza amezi 6 zo zirahenze cyane ko zigira amadolari aho kako tutaratangira kuzikora hanze rwose zigira bitava ku gihugu ma $500-600 bibaza namwe ayo mafaranga ni menshi cyane ntabwo turabigeraho kuko ni utuntu dukoze kubera uburyo dukozemo ya naturel dukoze muri soie irahenda kandi n'umwanya badushyiraho umwanya munini dutwara amasaha 2 ugenda iyi make-up iri umwanya isaha two kukonyera kudukarabira amasaha 2. Harakamuvuze ntarinzi buriya mu cyatuma uburanga bwa bushobora kurushaho kuba bwiza n'ingohe nyinshi zirimo kuko wavuze ngo umukobwa burya abenshi bakunda byinshi utagendana n'abakobwa cyangwa barebane ikintu mwiza rushundira cyangwa ushobora ufite ibitse byiza bagusukuje cyangwa buteye butoya n'ibyanjye twonya ngo buteye buriya bintu umuntu afite byinshi byo byongera kuburanga. Ubwo rero tugiye twongeraho mbega abaye ikibebe abaye nk'igipupe kandi kiba ari cyiza muri make. Urabona ntabwo ndayifixa ariko urabona ko hano hatandukanye na egura ijisho gato Meli. So tugiye kuyifixa. Mu kuyifixa rero nibyo navuze ugomba kuringaniza n'ijisho. Ubwo habaho ngombwa ko ushobora gukataho cyangwa se bigahita bihura nturinde gukataho. Voilà. Tayari kafashe nirire. Rero ngira ngo igice yasoje ijisho ko yatangiye rimeze mwagiye mubikurikira yaje guteraho za ngohe akoresha akantu gafite kore kugeza ubwo zije gufata ubwo barimo arongeraho utundi tuntu tw'umukara ngira ngo birebye ukagereranya nuko yari ameze twose tubiteramo igiparu yabaye nk'igipupe ariko ni byiza ni byiza. Ubu tugiye kuva aha noneho tujya ku kuki Use wa mugani umukobwa utazi ibirungo by'ubwiza ari mu bakobwa bagezweho i Kigalira bagezweho ubura n'abantu batandukanye ufite amabara yose ukamenya no kuyakora kuko nta muntu ugira fonte imwe ntibibaho kandi n'abazikora
hari igihe ubura ibara ry'umuntu icyo gihe niwo urikora uzajya n'abantu ucuruza amarangi bari bashobora kubasaba bakarinda kuvanga nk'amabara kugira ngo batore ryaba rushaka nawe rero ibyo bigomba kubimenya ugafasha uruganda. ubu ngubu ryari ibyo wasize hasi ntabwo ari byo risa nk'iryo ngiryo kuko mu maso wa mugeni haba hafite ukuntu mu ruhanga haba hafite ukuntu hasi. ibyo bihembo biheruka tubwira uburyo wenda baguhisemo utekereza ko ari iyihe mpamvu? impamvu buriya nibyo babonye buriya nta muntu witaka gusa byaranshimishije kuko buriya imyaka nababwiye mazemo kubaho nta muntu uvuga utaragushimye buriya gushima umuntu bitera kuraje gushyira imbaraga kurushaho mu kazi ariko ni ikintu nashimye cyane ampulisi ndanayibona mu muzi wa mbere urumva ni ikintu kigomba kunshimisha mu myaka mazemo nk'aho bambwiye tasima urashoboye hari izindi mbaraga byanteye. mwari nk'abantu bangahe wenda muhatanye mu cyiciro kimwe? twari batanu. urayitwara wati? kandi barashoboye bagenzi abo twakoranye ariko nyine ibyo bagendeyeho kugira ngo bayime nibo babizi gusa baransuye babona ibikorwa byanjye turaganira nk'uko turimo tuganira nawe baganira n'abaturage noneho nacyo kintu cyane bagendeyeho kuganira na population igitsina gore ababikoresha se ababizi tubwire ku muntu runaka icyo kintu bakigendeho cyane kuko batakigenderaho hari nk'ibintu by'amajwi byabayeho cyanteye inquiétude kuko mu majwi ntabwo nari mu majwi cyane nubwo nari uwa mbere mu majwi ariko ibindi bagendeyeho ku majwi yari afite 30% nibyo ntabwo narushije abandi ariko iby'amajwi bityo imbere urujijo gusa ntabwo bitinda bamubivugaho gusa. ese buriya nk'abandi bana bakiri batoya wenda wavuze ko hari n'abo ujya ugira uhugura cyangwa se ukuha amahugurwa cyangwa ubumenyi ku bijyanye na make-up babikoze bakaharanira ko byaba ibintu by'umwuga ntabwo bishobora kubabyarira inyungu bikaba n'abatunga bikaba byanahindura ubuzima cyane rwose cyane mu bana nigishije mbaha n'amasertifika abenshi birabatunze barabikora nk'umwuga. Foundation yarangije hari etape ya nyuma ya foundation ariyo ni finition niko nayita turakoresha amapoudre atandukanye na hariya ndangije ariya mwabonye ko ari amazi aha tugiye gukoresha poudre z'ubwoko nazo ebyiri muritegereza uko ndi buzisige. fonte y'amavuta iri iyi ureba uburyo ndi kwisigaho nko kwitotobeka mbere yuko nyinoza sinzi ibyo navuze ko twasubira inyuma gato murabona ko Melissa ari kugenda avayo malgré umutwe we udasa neza cyane ntabwo byamubuza kwisohokera gukorera gahunda ze niyo mpamvu mu maso makiyaje mukwiye kuyiha agaciro niyo mpamvu urasigamo hagati utageza ku mubiri ahagana ku mubiri ugomba kuhakora wigengesereye buke buke gahoro gahoro komeza murabibona ko ntarimo negera umubiri hagati ho ndakubagana uko nshaka ndasiga uko nshaka ntigengesereye ariko nibigera ahagana ku mubiri nabwo ni nko gushushanya urajyana gake gake voilà.
reka dushimire cyane Asma ku mwanya duhaye, ngira ngo asangije byinshi abanyarwanda by'umwihariko igitsina gore. Twahoze tubivuga ko abatazi ibirungo bigezweho rwose abo ngabo ntabwo bari mu bantu bagezweho aha ngaha i Kigali. Reka tugushimire kuri uyu mwanya waduhaye, ariko nanone hari abifuza kukubona kuko ibyo ukora ni byiza, abo bakugeraho gute, bakubona gute? ndashimiye abadukurikiye cyangwa abazadukurikira, ndashimira abanyarwanda ku mwanya wafashe bakansura. Abadamu twaganiriye, ndibaza ko ibyo twaganiriyeho byabashimishije, bizafasha na bamwe. Mukeneye ibindi bisobanuro, dukorera ku Gisozi ahagana hafi y'umuhanda ujya mu Gakinjiro. Hari restaurant izwi cyane yitwa KGL Fast Food, hari na sitasiyo ya esanse, ntabwo hagoye kuhagera. Naho iyo mushatse kumurikira, ushaka kureba ibihangano byanjye, nyakurikira kuri Instagram na Asma, ariko atariho A, ni asm.makeup. Ngira na YouTube channel nayo mwayimurikiraho, ni Asma Makeup. Ndabashimiye cyane. Na nimero mushobora kugira ngo abo byagora kutugeraho, bakoresha telefone nimero 0782 52 33. Nsubiremo 0782 52 33. Ubwo wenda no mu mashusho bashobora kuzashyiraho contact zacu kugira ngo borohere kuba mwatugeraho. Ubwo ni karibu mwese, kandi murabona ko n'amatara makeup usanzwe nkora ibijyanye na beauty byose, ndi kubyinjiramo, ndi kubibafashamo, kandi murakoze ku mbaraga muntera. N'ibyo byose kuba mbigezeho ni ku bushobozi bwanyu n'ibyo mumbonamo, ngerageza kuba nazabyinjira byose mubafasha. Murakoze cyane.